babishaka neza ubushake bari bwose pe umukobwa w'ubu yo mama abanje mukamushyushye igihe muhagararana none uramubonye muhagararanye nk'isaha cyangwa igice cy'isaha ejo muzanyugira mubonane muhagararane bibe nuko kuzageza igihe uzamuronzora uti ndamukunze reka mushake se ko mubigenza bigahurira hehe se nuko gutwara inda zitateguwe gutwara inda izo nda z'imburagiye eso izo nda z'imburagiye nyine ubikoze muri ubwo buryo ugamije kukwiyubakira umuryango bitwaye iki oya kwiyubakira umuryango nyine zana umukobwa mukaba ariwe mubyarana wa ari wawe naho ibyo ngibyo by'inyendaro ntabyabagaho none se nyine ikibazo cyo guhagarana n'umuhungu n'umukobwa bifitiye gahunda bitwaye iki ngo guhagarana n'umukobwa n'umuhungu bitwaye iki ibyo rero ntibabigiraga umukobwa ukabona umukobwa ahagaranye n'umuhungu isaha irashize ibyo kera ntibabigiraga uzabaze n'abakuru bose nahuye n'umukuru niyo mpamvu nanjye naciye kamugi nanjye mu kigo cyanjye n'ejo bundi uzabaze abakuru si ubu nabagura abakuru ni wowe nawe mana ba wibanda nakunde abakuru ni wowe nk'ubu iyo ubibonye ukareba ibiko wahagaranaga n'umuhungu ntarakuca mu by'umwuka wahagararanaga uri umukobwa umuhungu akaba agushaka waragendaga we muhungu wakanaka hari umukobwa uzaba ari wuzana akagenda yamara kugenda akareba uko akora agataha bwacya akikorera inzoga akagenda nako nuwo nguwo nubuga ngo arakize nubuga ngo arakize naho ndi se ko babonaga inzoga ziguye aho inzoga ziguye aho nyine ko ari ntawe umukobwa ntiharazi yuko asaba umuhungu ntiharazi yuko asaba ahubwo se niwe umureba agatisha ntushaka umugore ndatinda mushaka yego rikaba iryo nase isakaze nge inzoga rero akagenda akamubaza ati niwe ndatinda mbona ugendana n'abakobwa benshi umukobwa wahisemo ni uwuhe wahisemo ni uwuhe ati uwo kwa kanaka ati niwe ati mbona ati ugendeka neza ati ubundi ati mu gitondo akikorera inzoga akagenda akabatura akagenda agasaba nyine nta kundi ntakorerwa ku musozi ze kwabo ubu ngubu wabona iyo ubibonye ubifata ute reka po ubu byamaze gutera umujinya nyamara nawe iyo uba uri uwubu ngo ndebe njyewe se sinari uwubu ngubu nirwo nyamara nari uwubu nawe iyo uba uri uwubu nyamara mukecu wasanga ndakurahije uwa kera rero igituma babagaho neza nta mukobwa waganiraga n'umuhungu nta muhungu wajyaga kurambagiza ajwi bahuriranaga warazaga nkaza ese di kwaka naka ko bambwiye yuko hari umukobwa ameza gute akaba ari wowe umurangira umukobwa nawe akaza ni kweti ko njya mbona ujye ujya kwa kanaka ukabona ujye ujya kwa kanaka umuhungu wameza ate akamubwira uko ameze abakobwa nabo se barirambagirizaga nabo oya ubwo iyo yabaga yaramenye amakuru ko runaka hari igitekerezo amufiteho nawe yarabaririzaga oya ntabwo yabaririzaga nta nuko nguko byagendaga hakaba n'uwikorera inzoga bakabudaziraguye aho ngaho ataboraganya n'umuhungu ndetse atamuzi n'umukobwa atamuzi nibyo bagahuriraho bikarangira ajyanye n'injoro mu gicuku bajya kugerayo bakamutwikira ikirago ngo abantu bari batamubona
Ibyo kumara amavuta. Kumara amavuta rero. Kumara amavuta se kuko yazaga, mukobwa ko yazaga, umuhungu akaba yiteguye. Noneho batayageza hano ku irembo, umuhungu akagenda agahagarara ku inkingi. Niko aho banyure nyine bajya mu mbere kagahagarara ku inkingi rero. Ya yabona umukobwa mugezeho yazaga yitwikiriye umwenda gutya. Uwo ni umukobwa. Nyamwari bawe. Nuko. Noneho rero yagira imbere y'umugabo. Umugabo akagira gutya akeyora twa twenda akatugira gutya. Akamukora mu maso. Ariko yari yamwihishe. Yari yamwihishe. Yamwihishe. Yamwihishaga nyine n'umugore we yamwihishaga. Nuko. Akagira cyo akeyora twa twenda yitwikiriye. Akamukora mu maso ati nimumpe mbundu ndarongoye. Ati muntu ati yeye. Abagera n'abagera de. Impundu zikavuga indirimbo baririmba babyina. Babyina nuko. Bakabarangiza rero ubwo umugeni ageze mu mbere. Ubwo barangiza bakicara rero bakarara banywa. Rigatandukana. Ijoro nabwo se abatashye ubukwe bararagaho. Nijoro kera se ko bacyuraga n'injoro bacyuraga ku manywa. Ndabyumva. Aramucyuye ntago bamuzanaga bakamushyikiriza giti mu jisho bagasubirayo. Yego nyine. Ubwo ngubwo nyine bahanaga umunsi nyine. Umugeni azatahira. Bakitegura bamara kwitegura bagatera. Noneho rero wabo umugeni. Nuwabo w'umuhungu bagatora abo bashaka bakaza ab'umukobwa bakajya iwabo ab'umuhungu bakajya iwabo noneho rero babandi baje nibo bashorera wa mukobwa nibo bashorera wa mukobwa bakamujyana niyo yashatse nuko umuhungu rero akaba yaje bati kwa bakobwa bageze hano hirya akihibya hehe atano hirya bacyuraga nijoro ntawacyuraga ku manywa mbere abazindukaga bazindukaga bahageraga saa tanu nijoro saa tanu saa yine nuko ubwo rero wa muhungu rero akagera gutya umugore we yaje baramushyigikiye bamutwikiye n'ikirago hano imbere harundi mukobwa nuko umuhungu uyu ni umuhungu rero uhagaze hano uhagaze mu nzu kuri ya nkingi ngo begamire abacanye bakaza nuko bakamugera iruhande uri imbere ye akagatambuka umukwe akaba yasingiriye umukobwa cya kirago arabeyuye ashize hariya nuko akamukora mu maso ariko mana ni mumpe mbundu ndarongoye imbundu zikavuga ko yo zikavuga bakabyina abagabo bakagira iyabo ndirimbo abakobwa bakagira iyabo ndirimbo twebwe hari indirimbo se za kera nyine zo kubyina n'izi nka niba ari inka niba ari amadini erega bari barigize umutahira ye cyane do ubuse wari uzi no gushora yewe ngo gushora narapuye mu nka ari uko ntashye ayo naziririmbiraga papa na yansanga neza kagacuma k'inzoga ni mama gogo umba papa yego ntiyabaga aho ngaho niwo wari umutware yatwariraga abakera nyine se niwo yari yarabuhaye nuko akajyaza hazino yikorera ibyabo batumye yikorera ibyabo batumye mbere yabiretse nyine nawe atakibasha kugenda ubu wararagiraga ugashora ku mariba inka zigakuka kamuzwa se n'ibice waragenda ukagenda ukazishorera nyine no kuriba uriba kuko ryarwanirirwa wabanzaga ukagenda ukareba ukuntu babigenza ukuntu bazi ukuntu inka ziza
nuko rero ukazarongoriza rero wahura n'umunyamahane kumukubita se igitangaza ngo araguhagarikira inka ubu nawe se warakubitaga ubu nawe warakubitaga umuntu akwitambitse yewe njya gusora inka se ntabahungu bari bahari ngeze ngo wari uzi gushora icyo nashoraga ni ikivu ikivu aho twari dutuye ubu amariba ahiye ntago wigeze uyashoraho ntabwo nigeze kujya kubiriba amariba ahiye se ngo amariba ahiye kera hariho amariba apfukuza yaswe amariba washoraga inka zigahodoka kereka bazirengeje nicyo wavugaga inka zashorwaga kuri ayo mariba ahiye ujyana inka ukazishora zikanywa ukagira ureba ku mabondo yazo wabona amabondo yazo arahaze ameze gutya inka ukayikura ukazikura ukagenda ukazanika hariya ku musozi zikahaba zamara nk'amasaha abiri ziri kwirishiriza zamara nk'amasaha abiri mbere zigeze mu masaha sita akongera akazisubizayo zikongera zikanywa ubwo noneho akakura akuye nyine ataha imuhira haba hafi haba kure ubwo akabikura agenda aragera nyine agatahirira imuhira ubwo wajya kumenya no kudahira yewe kudaha amazi igihe cyose washakaga iki yewe no kudahira ntabwo nabyigeze twaragiranaga n'abahungu benshi nkihagararira mu zindi ngo ze guterana n'izindi ngo zizica niho nahagararaga bakadahira rero bakako kazi kagenda zikagenda ino rero ndire papa nyine niwo watwariraga nyine abatutsi ba kera hari umugabo ino witwaga Ruhigira yahaye data inka rero arayizana ayishyira imuhiri yari ifite izindi se yamuhaye n'izo yagabanye nuko arazizana azishyiraho abagaragu ba Ruhigira abatoriye iwacu ati sinakura abagaragu hano ngo nzabageze iwanyu amamodoka yarataraza rero reka data we nuko bati papa nawe yari umutware mukuru nuko maha rero ayifashisha iwacu Ruhigira yohereza amafaranga aba ariyo agura inka ashaka nuko amaze kwigura rero nubwo amutumagaho rero nuko baraza barayiga nari narariye nturebe gutya yewe nkubwije ukuri yuko nabaye inkumi ntaranywa amazi nyanywamo iki amazi nawe ubu ntabwo wari uzi uburyo icyanga cy'amazi yego narayanywaga ariko nkayanywa numva nyine nayashatse wumva icyaka cyabaye cyinshi nayashatse waba warabyirutse hagikorwa imihango yo kubandwa no guterekera yo ahubwo iki gihe bakaba bari hari abo bari kubyina baterekereyebabyina aha bagiraga ngo imandwa basohora gahundi ngo nk'uko yagwaye yagize ikindi gisitaba ati ni imandwa zamuteye nimugende mujye ku kimuha nuko ubwo rero bakajya kuraguza bakabona ngo barejeje niba ari ukweza nuko bakagira gutya nyine bakaza nyine bakabigera nyine bakagira aho ngaho ukomeza wimbike byakorwaga bite iyo mihango yakorwaga ite imihango se kubandwa no guterekera nyamuna dusigira amateka yagenda wa gera ubona kugenda yo kubandwa no guterekera se ikindi cyakorwaga ni igiki nyine kubamaraga kuraguza babona rero zeze bati genda uterekere genda usohora abana bawe kanaka na kanaka ubasohore nuko iyo yafatwaga no guterekera
yarazaga agafata igicuma agafata ikibindi cy'inzoga nuko akajya mu nzu n'umugore we bagaterekera yiriwe agasatora ahubwo umuntu yatoraga nyine bamuraguri batugene ngaho genda ujye ujye guterekera umwana wawe kare ufite abana abana bawe baba babiri yaba umwe bati genda uzamusohozeho imandwa bati uzamusohozeho imandwa nibwo bizatungana nuko nk'umugabo rero akaza abivuge muhira ati kanaka n'ugasohozwaho imandwa nta kundi nta bundi buryo bati ibyo nabyo bari babuze inzoga abakera barariye bati ibyo nabyo ubwo rero bagatara ibitoki yaba ashaka kwitwereza akitwereza batabishaka agatanga ibitoki byiwe nuko akazaza rero akakubwira nawe akajya kuraguza ye ngo areba uzasohora umukobwa we ejo atapfa kurarura gusa yamara kwashinga ku mukobwa wagapfa cyangwa se umuhungu wagapfa uwo bakoresheje ibyo nuko ati ngaho nimugende noneho rero uzasohora umwana wawe nta kibi nuko akaza rero agatara ibitoki yamara gutara ibitoki akabyenga yaba afite abantu akakubwira ati iki gihe ni iki nzagira umurimo uzanzanira inzoga uwatabwiye ati nzagugira umurimo iki gihe ni iki mbere agatora nyine nk'uko nguko batora nuko akaba akaza ninjoro rero bagasohora uwo nguwo wasohorwaga nyine bakarara babyina ugatandukana enda wa ngira nti iyo nkurikiza ibya satani ubu ngubu yenda ndavuga nti nibyo binkurikije ibya satani biragatsinda fata biragatsinda wese bwo ntiwabarwaga yewe aha mwana w'umutware ntabwo nta uwo muhango mwebwe ntawe mwarasengaga na musaza wanjye uyu nguyu waraha yakada twegeraga ku ishuri gusenga gusenga twasengeraga iwacu nyine twari tutara b'abakobwa abagore nako n'abagabo turi dukumi niho twasengeraga iwacu nyine ahantu hitwa kuri ngoma ubuheruka nko ku ishuri ryari yawe ryewe nyagorera baheruka se ryari indwara yanjye ko nyuma nanyengera ngo umwaka muzima nuko narayirwaye baranyirukankana bafunze gutanga aho bajya kwivuriza ndangiza amezi ane ndwaye indwara kandi banjya bakampa ibinini nkanywa bikaba byose akampa ibinini nkanywa bikampa byose kugeza rero ubwo wayifunze no kugeza ku isaha twinjiye se mu by'ishuri noneho nyirizina aya mashuri asanzwe biga kubara kwandika no gusoma waba wararikandagiyemo wowe njyewe ryigisha aya mashuri narikandagiyemo wagarukiye no mu bakaga he mukecuru nari kandi agenwa nagarukiye mu wa kane ngo ngiye kuba abagore umwana w'umutware none akagenda yipfumba se atazi gusoma se nasibye kwiga amashuri nize kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatatu nta mu wa kane ubuzi gusoma ntarahuma amaso da agafaransa nakubura akavuga icyo gihe se bapfaga kwigisha igifaransa ashwe rwose ntabwo bapfaga kwigisha igifaransa bakigaga ari abantu bagiye mu mashuri bakaza uwabashoboye bakaza bakakwigisha imuhira noneho ngaho kuri ngoma bari bahafite inzu nanone nyine y'abatishoboye kujya kure kabarira ariyo ujyamo
uzi gusoma rwose ukera ukibona warasomaga business simbizi neza ariko nyine zikusoma da konagarutse konaga ataratukura yaratukura eh konagarutse mu wakaneze ubwo nange navuga ko nize ariko dufaranga twura tubara neza ngo mfite amafaranga zo ukayabana ngo nyitonda nkareba ndareba da kavuga ngo ni magana ngahe ni ibihumbi bingahe ariko wowe wayoberwa igitunze niba ndabona amafaranga yega da papa rero icyo yakoraga nyine yagiraga gutya agakoresha amakoro gusa ati nashatse kujya gutura ubwami yari umumotsa mukuru ati ndashaka kujya gutura ubwami kujya kure ko bimeze akabwira abaturage rero ati wowe uzajya ngera inzoga nuko bakazenga rero bazizanaga mu cyo mudusinde nka kwa kundi bagunaga n'isinde bakagunaguna bakazana ikibindi bagaterekamo nuko rero akareba abagabo b'ishema ati mwebwe muzajya Kigali mwitegure muzajya Kigali nuko bakitegura rero bakikorera nuko bakazi no bakamara ibyo mwari be bakaza mu cya gatatu bari kunywa wa ariko baranywaga ha bororera inzoga zari ziriho kera natwe twaranywaga nawe waragasomaga ngewe inzoga z'iwacu wari kuzi mu kazirangiza oya da niwe wari umutware ukaza uti nyamuneka ukagira imana we n'ikibindi cy'inzoga nyamuneka ukagira imana we uzampe imbabazi ne kuzajya kuyibarabara nuko akamaha kwawe udati zirurirere ubwo rero ukirurirere ndi nuko afite umutwe akaba afite amaguru niwe wangaga kumuha inzoga ngo nzajya I Kigali nawe akabatora akabazana I Kigali bakumva icyo bavuga bakanywa kuva iwacu se kugera ino inda ntibayizinze yewe wowe wa bikindi igihugu ntiwariye ntiwanyweye urikoreye mu rubindi jugujugu iyo cyaza aho ngaho se baguhana ibyo uko bijya ubisobora se kugwamara abayizinze barabonye abakera ni mutete mwebwabubu ni mutete twarateze nibyo twaganiriye ndetse neza reka tugire ku musozo ducutse reka ducutse hari uburyo twatangiyemo iyo nahuye n'urungano nkunda nyine kuba twaganira bigatinda ibyo ngibyo mama ushaka amagambo meza mama ugera ngaho mutereka twiyumvira amagambo y'uyu muntu nibwo nyamara nuko rero mukaganira nuko nawe ukazabijyana ukazajya kubiganiriza abantu byari byo mukecuru reka nigendere byari byo ni mama murakoze pe reka nigendere murakoze cyane nizere ko mwanogewe n'ikiganiro cyiza tugiranye na mukecuru azera ngaha naje aha ngaha nyine aha ni kwa musaza wanjye yahaje kera akimara kuzana umugore nuko nibwo rero yazaga yiturira ino natwe tugumiyo rero nuko twibereye iyo ngiyo ndataha rino natwe twibereye iwacu yadukumbura nuko akaza cyangwa kohereza umugore we nuko ejo bundi nibwo narwaraga indwara yewe ndwara iranyica nuko
Ndewe mpati modoka rero ino kuri ngoma ntago nahipuriza indwara ngo izakirwe reka nsange ufite amafaranga noneho rero azaba ari ujya kumvurisha ubwo nibwo nashakaga amafaranga nibwo nafataga imodoka nuko nibwo nazaga ndara ku kibuye hari bene wacu nuko ndara ku kibuye kugenda ugira mpati ndi rero nuko ndaza ndwaritse niyo indwara yanze kumbamo nuko nibwo nazaga rero nahangaha sanga nawe ararwaye bari bakirukanka rero none akagenda akajya ku ivuriro ejo bundi nkagenda nkajya ku ivuriro tuba gutyo igihe cyo kigeze rero nuko nibwo yantoraga nuko nibwo yagendaga rero nanjye nsigara mbunzi imyeko aho ngaho ntagira mbunzi imyeko mbona icyo mfata n'icyo ndeka ubu ntabwo bayeho akayamvugo ngo ndinda mwana wanjye oya hari igihe cyageze umwana akakubwira ati ndinda mawe nawe ubu ngubu uri muri ndinda mwana wanjye musaza wanjye aha ni kwa musaza wanjye iyo ndirimbo rero ntabwo tuziririmba baririmba si iki uririmba si iki ariko nubwo wambwiye banze kudutaramira ariko ni ukuri nyamara buriya ni ukuri wareba gashyiraho nk'akabyino rwose tugacutse sinzi gutera tera ndikiriza nyabuna tera ndikiriza sinzi gutera wa muntu utere ukuntu twanzitse ikiganiro twikinira nyundo reka ducutse n'ubundi muri buriya ubu ngubu se ndacyamenya kubyina yajya habita oya ntubyine ariko utere di none se utera se ubyina nyine oya tera nge ndikiriza ndamenya njyewe naroreye kera se namenye ubu ngubu ntera iyihe ndirimbo ndekeyihe niguye n'akaririmbo bajyaga batera umugeni atashye mu rugo umugeni ageze mu rugo bakamuterera akaririmbo icyo tera nanjye nikiriza ubundi nanabyine ubu se ndacyabitekereza ndacyabimenya uko byavugaga ntabwo nkimenye ibyo byavugaga ngendere se mukobwa yeee ugiye si ishyanga yeee uzindutse arahata nuko ingabo z'urabizi tuzagusura twese kararirimbaga kararirimbaga nyine ababizi bararirimbaga nyine bararimbaga nawe ubundi se aho nabyirukiye nkaba umukecuru ndeba ndi umukecuru ibyo ndacyabigenderamo kereka nyine mu wawe ibyo sinkibigenderamo nuko none rero ntondenganye ujye ntabwo nakurenganya nkurenganyije nanjye namuhaye igitabo ukiririmbira ukiririmbira indirimbo z'abadive uri umudive neza da oya neza uheruka gusega ryari so nabajijwe nuko nagwaye nabajijwe nuko nagwaye ubu se ntakaririmbo nyine ko mu ikanisa reka noneho tunabyoroshye ariko ndizi wenda komeza kunsetsa n'impamo twatangiye kuriya mu muco nyarwanda noneho turi buze gucutsa turirimba indirimbo igezweho y'imana mukecuru azera adusengere tera ku karirimbo tukaririmba reka nzane igitabo udusengere gutyo cyo rwose imana ishimwe rwose ntureba ubu ndi umudive nsaziyemo indirimbo zawe
Sazimu ariko nta kiza nko gusazira mu mana. Oya gusazira mu mana ni se gitangaza da. Ni nibyiza nyine. Nkuko nguko Imana ibikureba. Tugiye kuririmba kare karirimbo uhita nadusengera noneho tujyana umugisha. Umbe. Egada. Munyi abahaga bitakaririmbo. Ni yugeze. Niyo wicaye wenyine urakaririmba ukumva ugica. Umbe. Nanyinduka. Gauso masure iyo aririmba. Urayizi se wowe? Cyase naho mnyamaso ndacyazubona. Turirimbe iyihe. Iyi ni iyihe. Ngotera. Ndayiruzi se neza. Ni ya 76 ivuga ngo kiza abanyabyaha. Igende ite ngo turirimbe. Kiza abanyabyaha. Kwasa barwayi abaroko rivyako norupu wabura wahabye jutsabaguye uwameje uko yesazi gukiza kwasa abanyabyaha kwasa barwayi Yesu munyambaba zarakizaga ukaririmba. Icyakabiri noneho. Icyakabiri. Utugira ngo ndaruzi ndaruzi. Abamushongera n'abana banga bategere zabicuza rwose bahate bihane jubasabira nibizeruza baba barirwa kiza abanyabyaha kwaza barwayi Yesu munyambaba Zara kizam kizabaza yuruvuyazaba arekere arikebi itakwiye tuzizurukundo bagire neza Wamejwe uruhi, ila uwa wachungulie. Kiza banyajaha, kwa sabarwayi. Yesu munyambaba, zara kiza. Kiza banyajaha, vira gukwiye. Umwamaza guheti imbaraga buzuzure mu nzira ntoya amayenye shindu shikoza rokowe kiza abanyabyaha kwaza barwayi Yesu munyambaba zarakiza yonitege nyine ndakabaturage ndakabatura nugonga karirimba umutima rwose ukizihirwa numva nijihiwe rero ndabundi buryo karirimbo nanjye ndumva kandyoheye nukuri ndabashimye n'impamvu umva tutse nisengesho dore ntago twava mu rugo nkuru nguru tudacyuye iyo migisha y'Imana kwenda gitabo gihariye cya bibiliya wari ugiye gusoma isomo yo yasengere ntacyo hari uwa kijyanye kandi yakijyanye ejo mama bibiliya isengere ntacyo twigendere karame Imana data twese mu ijuru Karame mubyeyi mwiza mubyeyi mbabazi mubyeyi urukundo turagushimye tugushimiye kugira neza kwawe tugishimye imbabazi zawe nyagasani wicara ugirira abana bawe Imana
babarwa ukamenya mana abatarwa ukamenya bana ariko bose nyagasane ntubave mana yacu turabigushimiye izina ryawe nirihabwe icyubahiro nuko rero nyakugirwa imana ndagushima nyagasane ngushimiye rwose ibintu nkoreye uyu munsi warankoreye ntacyo utankoreye mana unkoreye nibyo natekerezaga mu bwenge wanjye mu mutima wanjye bene wacu rwose baje kunsura ntabwo nabaherukaga nabo ntabwo bari banzuye ariko none abana bawe mana barababonanye mana baraganiye mana ni ukuri bagize urukundo rwinshi ubakomeze mu rwo rukundo rwabo amaze nyagasani igihe imperuka izaza tuzataha iwawe mu ijuru nuko rero nyagasani ubagendesha amahoro abisigaze amahoro ubu tugeze ahangaha iki gihe ntabwo ari twebwe twahigejeje ahubwo ni wowe wahatugejeje kandi ni wowe uzi n'igihe cyacu nuko nyagasani duteze amatwi n'amaso nuko mana tugaburira neza tugenze neza bamarika wawe mana nuko bajye batwereka inzira nziza nuko mana amaze namara kuyitwereka tuzakomeza nyagasani kandi turi abawe ntabwo tuzakurekura nta na gatoya igihe rero impanda y'imperuka izavuga amaze nyagasani tuzagusanganire nk'uko nyagasani byanditswe muri bibiliya kuko nyagasani bibiliya itabeshya kuko nyagasani bibiliya ivuga byose nuko rero mana uduha umugisha uduha amahoro tugende amahoro ibyo tuvuga tubivugane amahoro ingo zacu ziba amahoro maze nyagasani impanda y'imperuka nivuga tuzagusanganire mu bicu amaze nyagasani twishime amaze nyagasani turirimbe tukuririmbira tukwizihiza kuko tukubonye nyagasani nta kibi nta kiza nta kibi rwose n'ibyiza gusa twabonye nicyo gitumye tugeze muri aya masaha izina ryawe rihabwa icyubahiro nuko rero njya guhimbazwa hano haza abashyitsi imana ndagusaba kugira ngo ubagenderere ubahe icyubahiro ubibutse ujye ubabwira nyagasani ibyawe we kubareka mana yanjye umuntu haba igihe yibagirwa kubibagirwa ariko nyagasani abagukurikiye nyagasani ntabwo bibagirwa izina ryawe ntabwo bibagirwa ibyo wababwiye ahubwo nyagasani ujye utwongerera ho ibindi maze nyagasani bitunge umubiri nawe utunge ubugingo kugeza igihe uzazira mu izina rya Yesu Amen. Murakoze rwose. Nabonye umugabo. Mukecuru reka nkushimire cyane kandi nkomeze nkwifuriza uburame. Komeze uburame rwose. Nuko ndimamo. Namwe murakoze n'ukuri Imana ibahe imigisha Imana ibagenderere. Aho mugiye aho ngaho nyagasani nuko igihe cy'imperuka ni cyiza tuzahurira mu bwami bwo mu ijuru bw'Imana Imana ibafashe mugere muhira amahoro nange tugara amahoro nuko nshuti z'Imana nshuti yabeza nuko murakoze n'imana.